uhereye muri Matayo ukagenda ukagera mu Byahishuwe, nta hantu uzigera usanga umuhanuzi waba warahanuriye ingabo z'igihugu cyangwa ngo ahanurire ubutegetsi cyangwa se ngo ahanurire abatware. Umuhanuzi Solange yatambukije ubutumwa ngo ni ubutumwa bw'ingabo z'u Rwanda, ubutumwa bwa RDF. Ni igisebo gikomeye ku bahanuzi, ni igisebo gikomeye ku bakozi b'Imana. Bari bambaye iniforume. Muri uku kwambara iniforume nari mbahagaze iruhande ndi muri iryo yerekwa. Yes, reka mbifuriza ibihe byiza mwe mukomeje gukurikira Inguni Zose TV, ariko cyane cyane mwebwe mukomeje gukanda subscribe muri mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Mbere yuko ntangira iki kiganiro, ngiye gukora iki kiganiro mvuga ku kintu kijyanye n'ubuhanuzi bw'umuhanuzikazi witwa Solange. Mwese muramuzi, uyu utangiye avuga, ariko mbere yuko n'ubundi ndakomeza ngende mbakinira amajwi yiwe, hanyuma nkina n'amajwi y'umuntu witwa Sibomana Byishimo Official. Reka ngushimire cyane wowe wamaze gukora subscribe. Nizere yuko inkuru tujya tubagezaho ndetse n'ibiganiro mukunda kubikurikira, kandi rwose ndabibona, ndetse na comment mugenda mutera ndazibona. So rero mbere yuko tujya mu kiganiro tukinjiyemo kabisa, reka mbanze ngukinire aya majwi, hanyuma tuze kugira icyo tuvugaho, namwe muraza kugira ibyo mutubwira muri comment. Kuko basekaga ubona banezerewe bameze neza, uko bakomeje kwishimira icyo nabonaga nabwirwaga ngo wari umwuka mwiza waraho hantu bari. Nagiye kubona mu kanya gatoya nk'ako guhumbya, njya kumva numva hagati yabo muri bo hazamutse mu ijwi ryari rifite imbaraga kandi rikomeye, ryababwiye ngo muratunguwe. Rimaze kubabwira ngo muratunguwe, rirababwira ngo kandi buri wese nahagarare mu mwanya we. Rirababwira ngo kandi buri wese afata intwaro ye. Ubwo nitegerezaga ndi mu mwuka, nibajije ngo niki kibaye. Nahise njya kubona mbona hirya yaho bari bagoswe, ariko bagotwa n'izindi ngabo. Izo ngabo zindi zabagose, ikintu cyanteye ubwoba, zaje zibateye zambaye iniforume isa n'izabo. Ijwi ryababwiye ngo mube maso cyane, kuko ingabo zibateye murasa mwambaye imyenda isa n'iyazo, ngo kugira ngo rero muzineshe cyangwa muzitsinde, nuko ugomba kuba uri maso, uguteye ukamenya icyerekezo aturutsemo, kugira ngo ubashe kumenya uburyo uhangana udahanganye na mugenzi wawe mwari muri kumwe. Kuko basaga, ariko ikintu nashimye, bari maso ku rwego rukomeye. Bari maso kuko bahatanye bararwana. Njyewe ako kanya nahise mbava iruhande, nsa nkaho ngiye. Muri uko kugenda ari byo nshaka kubwira abantu icyo Imana yanyerekaga. Nagiye ndavuga ngo ubuse ndajya he. Namanutse ngeze hepfo mpabona igiti cy'avoka. Icyo giti cy'avoka nagiye aba ari cyo njyamo. Nyigiyemo ikintu cyambabaje nuko n'ubundi abanyuraga munsi bambonaga, n'abandi mbese nta bwihisho bwari buri muri icyo giti. N'iki Imana ashakaga kunyereka. Hanyuma ijwi rirambwira ngo none se ko wihishe muri icyo giti ukibonyemo ubuhungiro? Ndavuga ngo nta buhungiro mbonyemo. Ndamanuka, ijwi ry'Imana rirambwira ngo subirayo urebe uko ibintu bigenze. Muri ako kanya ubwo nari nzamutse nsubiyeyo, maze kubona ko nta buhungiro mbonye aho nari mpungiye, nazamutse nsubiyeyo nsanga za ngabo zari zateye ingabo z'igihugu, nubwo zari zaje zambaye iniforume isa n'izazo. Rya jwi ryababwiye ngo buri wese ahagarare mu mwanya we kandi afate intwaro ye. Nasanze uko bari bahari ariko bagihari, ingabo zabateye ndazishaka ndazibura.
Yes, reka dukomeze n'ikiganiro cyacu. Twagiye twumva amajwi menshi yagiye avugwa n'uyu muntu witwa Solange. Rero uyu muhanuzikazi bita Solange dufite ubuhamya cyangwa se dufite ibimenyetso by'ubuhanuzi bwinshi yagiye ahanura ndetse bugasohora. Nujya kuri channel ye yitwa Solange TV, ndetse nujya no ku ku zindi channel zagiye zimuvugaho, hari ibintu byinshi bigenda bigaragara, byagiye biboneka ko uyu muhanuzi kazi ahanura ibintu, ndetse hari n'ibyo yagiye ahanura ndetse birasohora. Hari n'ibindi dutegereje nk'abantu tumwemera cyangwa se tumwizera. So rero uyu muhanuzikazi yavuze amagambo atanahambaye cyane. Ni ibintu bisanzwe. Abantu mwagiye musoma Bibiliya mu isezerano rya kera, mwagiye musoma ibihe by'abami, mugenda musoma ubutegetsi bwagiye bubaho, haba mu bwoko bw'Imana, mu Bayuda, muri Isiraheli, ndetse no mu bundi bwoko Imana butemeraga Imana cyangwa se bwarwanyaga Imana. Mwagiye mwumva ko hari ibihugu byagiye biyoborwa n'abami, ndetse ibi bihugu bikaba bifite n'ingabo, ndetse izi ngabo ugasanga ibyo bihugu bifite n'abahanuzi. Harimo ibihugu byagiye bipinga abahanuzi ndetse bakabica, abandi bakabafunga, ariko tuzi ko mu bwoko bw'Imana, mu Bayuda cyangwa se mu gihugu cya Isiraheli hagiye habamo abahanuzi, ndetse bagiye bakorana n'ingabo, bagiye bakorana n'abami. Aba bagiye bahanura, rimwe na rimwe bagiye bahanura ibintu by'intambara, abandi bakagenda bavugana n'igihugu cyangwa se bavugana n'umwami, uburyo Imana yagiye ibabwira, ndetse hari n'abo Imana yatumaga ikababwira uburyo bagomba kurwana urugamba, kandi Imana ikabarwanirira bitewe n'uko bwari ubwoko bw'Imana, ndetse burwana n'ubwoko burwanya Imana. Ibyo ni ibintu tuzi, abantu bagiye basoma Bibiliya. So rero impamvu ngarutse kuri ubu buhanuzi, mwumvishe ko Solange yavuze uburyo yagiye mwiyerekwa, Imana ikamwereka uburyo ki ikamuha iyerekwa ariko ryerekeye ku ngabo z'u Rwanda. Ikamwereka buryo ki izi ngabo hari uburyo zari zimeze ndetse zishimye, bivuze ngo ziri mu mahoro. Hanyuma Imana ikaza kumwereka izindi ngabo zisa nkaho zije kuzitera, ariko ngo zikaza mu buryo bwo kwiyoberanya, zikaza zambaye uniform zisa nk'izi ngabo z'u Rwanda. Hanyuma ngo akumva ijwi rivuga ngo mube maso kandi buri muntu mu mwanya we, ndetse n'intwaro ye. Ibi bintu ntabwo ari ibintu bya danje, ntabwo ari ibintu bikomeye, ntabwo ari ibintu bikaze kuba Imana yabivuga cyangwa se Imana yabigaragaza, ndetse Imana ikaba yabituma no ku bahanuzi. Ni ibintu abahanuzi bagiye, hari byinshi abahanuzi bagiye bahanura birenze n'ibi ngibi. Hari byinshi Imana yagiye ivuga, ndetse ikabivuga ku gihugu cy'u Rwanda bitewe n'urukundo Imana ikunda igihugu cyacu. Ibyo ngibyo nta wabishidikanyaho. Ndetse no mu muco wacu cyangwa se no mu murage wacu, tuzi ko bavuga ngo Imana ngo yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Bivuze ngo igihugu cyacu nta washidikanya yuko Imana igikunda, ndetse hari aho yagikuye n'aho yagishyize. So kugeza uyu munsi rero ntago twahakana ko Imana n'uyu munsi iki kivugaho, kandi iki kivugaho ibyiza, nubwo hari abakifuriza ibibi, ariko turabizi neza yuko hari abantu b'Imana Imana yahamagaye bagisengera, ndetse bagihanurira ibyiza.
So ku byo Solange yavuze rero, yavuze mu buryo yagiye asoza ubu buhanuzi, yavuze yuko ikintu ngo cyamushimishije ari uko izo ngabo zasaga nk'aho ziteye ingabo z'u Rwanda ngo zaje gutsindwa cyangwa se zaje kubura. Mu yandi magambo, hari abantu b'abanyamwuka bashobora kubyumva, b'abanyamwuka cyangwa se mu bantu bafite umuhamagaro w'Imana, bafite impano yo kuba bagenzura ubwo buhanuzi, ibyo bintu bashobora kubyumva. Ikintu rero nshatse kuvuga, uyu mugabo witwa Sibomana cyangwa se witwa ufite channel witwa Byishimo Official, yakoze ikiganiro gisa nkaho yibasiye uyu muhanuzikazi cyangwa se yibasiye Solange, asa nkaho ari kumupinga cyangwa se navuga ngo ni nko gusesengura ubuhanuzi bwe, ariko isesengura ririmo ubuswa, ririmo n'ubuhubutsi, ari byo mperuka kubabwira mu kiganiro nigeze gukora. Uyu mugabo yigeze gusesengura ku nkuru yasohotse y'aba bakobwa ba Vestina na Dorcas, barimo baragaragaza ko bagarutse, ndetse bashimira na MIE cyangwa se bashimira Murindahabi Irene aho yabakuye ndetse n'aho abagejeje, ndetse babwira n'abafana babo cyangwa se abakunzi babo yuko batigeze bazima ndetse batigeze bahagarika umuhamagaro wabo, ndetse banatangaza ko bagiye gusohora indirimbo nshyashya. Uyu mugabo aradukira aravuga ngo wowe Dorcas ntabwo ukiririmba neza, atangira kumwibasira, ndetse anavuga yuko rwose ngo baramutse bahuye ngo yamukubita n'akanyafu ku kibuno. So mbese ibintu nk'ibyo ngibyo murabizi ko abafana babo ntago babyumvishije kimwe. Nibyo rero ngarutseho kuri uyu muhanuzi kazi witwa Solange, ikiganiro Byishimo Official yaje gukora avuga ati iki ni igisebo ku bakozi b'Imana cyangwa se ku banyamuhamagaro cyangwa se ku bahanuzi, apinga mbese ubuhanuzi bwa Solange, avuga ati ntabwo Solange biriya bintu yavuze ntabwo buriya buhanuzi yabutumwe n'Imana, cyangwa se iyerekwa yagize ashobora kuba yavangiwe. So ariko ngewe ntekereza yuko iyerekwa Solange yaba yagize ntabwo haba harimo kuvangirwa, kubera yuko niba yabonye ko hari ingabo yabonye mu iyerekwa, abona ko hari ingabo zateye u Rwanda cyangwa se zishaka gutera u Rwanda, ibyo ntabwo ari ibintu bikaze. Nk'abanyarwanda tuzi neza yuko hari abanzi b'igihugu cyangwa se hari abanzi b'u Rwanda, cyane cyane ko ingabo z'u Rwanda zo mu bushishozi zifite, mu masomo cyangwa amahugurwa zize, cyangwa se mu butasi zifite, ayo makuru ubwazo zizi kuyakurikirana neza. Ariko bitabujije yuko Imana yo mu ijuru ishobora guca mu muhanuzi cyangwa se ishobora guca mu muntu runaka, ikaba yagira ibyinshi yahishura, nk'uko byagiye bigaragara mu buhanuzi bwagiye buhita. Hari abagiye bahanura ari abaturage basanzwe, ndetse no mu basirikare hari abagiye bavamo, Imana irabakoresha cyangwa se Imana igenda ibatuma ku gihugu. Ibyo rero ntabwo ari ibintu bikaze. So uyu mugabo witwa Sibomana, nagira ngo mubwire ngo mu busesenguzi bwawe ukora, ntabwo ufite gusesengura ubumana, cyangwa se ntabwo ufite gusesengura mu gukora kw'Imana, kuko Imana ikora uko yishakiye mu mana bwayo, ndetse Imana ivuga uko ishaka, igakoresha uwo ishaka, ndetse igatuma n'uwo ishaka. Hanyuma rero mu bintu Sibomana cyangwa se Byishimo Official yagiye avuga ku bintu bijyanye
nuko hari abahanuzi basigaye bitereka kamera rwose bagahanura ibinyoma, ndetse cyangwa se ugasanga ngo hari abahanuzi bahanurira igihugu, ndetse yagiye atanga n'ingero z'abahanuzi ngo bahanurira Uburundi, bahanurira Ubugande, bahanurira Kongo, kandi ngo wenda biteretse mu Rwanda. Ibyo ngibyo ntago twabigenderaho, cyangwa se ibyo ngibyo ntago ari byo bintu wavuga ngo Solange yahanuye cyangwa se yavuze ibitavugwa, yahanuye ibidahanurwa, kuko tuzi neza ko hari ibyo yagiye ahanura kandi bigasohora. Kandi noneho ugiye no mu byo yaba yahanuye cyangwa se mu byo yaba yeretswe mu gihe yari ari mu mwuka, nk'uko yagiye abisobanura, ntabwo ari ibintu bikwiye kuba byasesengurwaho cyane n'umuntu nkawe wigize intyoza mu bintu byo gusesengura abakozi b'Imana. Numvishe no mu gihe cyashize wagiye uvuga abakozi b'Imana nabi, ugenda uvuga ko hari abajya mu barangi, hari abakoresha imyuka itari y'Imana. Ibyo ngibyo ntago wavuga yuko wenda bidahari, ariko nanone ntago wamenshoninga umuntu uvuge ngo runaka runaka runaka. Numvishe wigeze kwibasira abo bita ba Pastor Mutesi, ba Apotre Dr Paul Gitwaza, ndetse n'abandi bagiye bakora umurimo w'Imana. Ntekereza yuko ubwenge ufite cyangwa se ubumenyi ufite n'isesengura ryawe riri hasi cyane kurusha ubwenge aba bantu usa nkaho ushyira hasi bafite. So rero mu bintu muze gukurikira wenda ikiganiro uyu mugabo yakoze, cyangwa se wenda muze kumva n'amajwi, kuko ndaje mbakinira amajwi y'ukuntu uyu witwa Sibomana cyangwa se Byishimo Official yagiye apinga cyane ndetse apfobya uyu muhanuzikazi witwa Solange. Bigaragara ko wagira ngo ni ukumwibasira cyangwa se hari ikindi kibazo baba bafitanye, ariko ntekereza yuko nta gihari. Kandi numvishe yuko ashaka nko kumucomeka cyangwa se kumuteranya n'inzego yasaga nkaho ari guha ubutumwa. Ariko nagira ngo mbwire uyu mugabo ndetse n'abandi bantu basa nkaho babaye abasesenguzi b'inzego, cyangwa se babaye intumwa, cyangwa se babaye abavugizi b'inzego. Izi nzego dufite mu Rwanda zigiye zifite abahanga mu gusesengura ibigenda biba mu kugenza ibyaha, ndetse no kureba amakosa ya bamwe mu bagenda bakoresha social media nabi. Ntabwo rero ari byiza ko umuntu ashobora gutanga ubutumwa cyangwa se akora ikiganiro mu by'ukuri ntawe yibasiye, cyangwa se ari ubutumwa ari gutanga, wowe ugahita utangira kumwibasira ndetse no gushaka kumumenshoninga, utangira no kumuteranya n'abakunzi be, kumuteranya n'abanyarwanda, kumuteranya n'inzego. Ntago ibi bintu ari byiza. Byishimo Official, kandi ibi bintu urabikunda, ukunda kumenshoninga, ukunda kusesengura, usa nkaho uri muribasira abantu. Tugendeye mu kiganiro wakoze uri kwibasira umuntu witwa Dorcas, ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Ibi rero bigaragara ko na Solange usa nkaho washatse kumwibasira. So reka rero nsoze iki kiganiro shimira abari badukurikiye. Njyewe ndi Brown T, izi ni Inguni Zose TV. Wowe utarakora subscribe urebe iyi video munsi, ukore subscribe, ukande like, ndetse usharing ibiganiro byacu. Reka rero nsoze nsa nkaho mbakinira amajwi y'uyu witwa Byishimo Official, ariko uza kongera gutekereza no ku majwi cyangwa se no ku buhanuzi uyu Solange yaba yatanze, cyangwa se ubutumwa yaba yatanze. Umuhanuzi Solange yatambukije ubutumwa ngo ni ubutumwa bw'ingabo z'u Rwanda, ubutumwa bwa RDF. Ni igisebo gikomeye ku bahanuzi, ni igisebo gikomeye ku bakozi b'Imana, ni ikimwaro. Muri iyi minsi
hari ibintu abantu bihanzeho, ndabyita bihanzeho kuko ntabwo ari ko umwuka w'Imana akora. Nidusoma Bibiliya uhereye muri Matayo ukagenda ukagera mu byahishuwe, nta hantu uzigera usanga umuhanuzi waba warahanuriye ingabo z'igihugu cyangwa ngo ahanurire ubutegetsi cyangwa se ngo ahanurire abatware